Turi gukora ingaruka uzazisanga imbere ngomarite uzongera kuvugira ngegera muri uru rugo uzambona hakuru kujya kunzarira ibyo niriri sindahisha gwo sigara ubitetse ugiye heze papa yamamagaye ambwira ko fone yawe yamunaniye ramya ngo nge kuzana nyogokuru yararwaye kandi amwe ndare ngiye yo uko yamamagaye telefone yange yashisemo muriro umukicurutse kandi ngo yarwaye iki yarwaye kira ntago mbizi aba nari imitwe yatetse n'umuhungu we nawe ngo azangore konarushye akugora se gute uzajya umwikorera cyangwa uzajya umuterura azakugora gute ntabwo bagamba bwe hagonye kugiye giye urarara ugarutse nako mbisi urabo bimenye warara uzindukuza Use mukecuru wagutwaye kira ko kimye ko papa nacyo yagutwara. Ugiye ukako ari umuhungu we wabihashye. Uwo ni umurengo ubu gukoresha. Kabyore ni nge kukubu nge kugurira indazi wiriye. Arukuze wange. Wange. Mbaga kecuru. Ngo hayi iminsi ibiri. Ukamubwiye mu rukuru wa mukazana wajurisema. Naje gusanga naje nsanga umugabo wange si wowe naje nsanga umugabo wese wamubanye mu ndayo arewe gutamugumanye niwe ntaramukuye mu ndange gutamugumanye iyo mugumana wabonye so ucurwa n'umuhungu wowe wacurwa naso umva mukeye ah ntabwo mvuze ngo uzacyuga utazavuga ngo narakututse reka eh nako ndavuze ngo mvira mu rugo ugende ntabwo nduva sinkugwaje ntukize ntabwo ugende ariko noneho Uskwigize kakanda kiziritse kumuroga siga kawuciye. Ni karabuca rero. Mukecu ndakubahuka. Nyubahuka. Mukecu ndakubahuka. Nyubahuka uri gutereza. Kandi zimvinda zipfura. Eh, jizigi. Eh. Amakuru. Ni sani safi. Waje ryari? Bo, bagomba ronzo ninde gusaba uruhusha. Ko nyene igihe meruka ngahamwe na mushike wawe nyene mwanyirukanye. Kuva kijya gihe ubonafashe iyi myanzuro. Ukoze naza ntabwiye. Ibyo tuvyihoze. Mbarira. Ibyo ndikumva n'ukuri. Ngo azanyirire. Cheri binyuma. Nara. Ababikubwiye kugiye kure. Eh. Pe riri naramuzanye. Nasomishwa anje none. Eh. Nawe yamujya umuza mucana hehe. Urazi ibintu bigiye kugura mushiki wawe. Ariko ingwaniza. Ingwaniza. None yabyaye umwana azi yuko akazo mu Burundi. Iki icyo wamenya coco. Ni kujya mwana amaze gukura. Ubu yarafashe agenda y'ikinyarwanda ubi kinyarwanda umva cyose arakize kugira ngo bikunde aze mu Rwanda azi ikinyarwanda kugira ngo abone nabavukana ibyo ndavyumva ikiriko warabikoze mugabo ntwatekereje ikibazo bizazira mushiki wawe urabajya abana bamaze gukura none bagiye kumenya ko afite undi mwana avukana frere ikintu womenya ibyo yakoze ategeza kubyishura
kandi ntiyabyaye ngamute ku musozi ahubwo ibyo tubyihoze wazobikumenya nazobigenza ko umwana gwiwe igisigaye cyoco na nyine ko naje madame sindamubona madame anje agiye kera uraza yasigaye ariga grabeti naho ujya nyine ujya rero uyagumye ngaha none yojya ndamwirukana frere songamanyoni unaza zako we kuva kera azi ko ndakuzi kwamenye n'ubona mbari uca nyene hijya no hino ubu usanga aramugize umugore wawe urya mwasi namutereta none mbwira be musige mu bahe bo msigaje nibera nyene kwa Eric ubu niho ndi urabona ko bibana nyene yarabajene nta twabati bashika okay kiriho uzunze nirinda muramutse sivyo ariko naho nzomuzana ko ni condition imwe ariko nzoza ndamuzanye twicane ngahe kuvanga ndagusiga ungende ndamusize ntibizoba tuzopfana ngaho cha tugenda kuko wewe uhavu unamunyuruza mwebwe ngo nanyira nkotsa mufise imitwe imwe nzomuza ratugumane haba dutahyana reka mbo ndabona nyene nakazuba ari kenshi bona ningira nkubitire mu muji gatoye amutipe dufite ne rendezvous okay nkubitire yo sawa umugwa uzuragabanya wewe sibyo fre sawa bitire kumwe ego sawa Ninde, hano se kwinjira buri muntu mfarenze. Ariko ndi yuje, ntushobora no gusiga umunwa ngo wiyorobeke ngo ubaye umushitsi. Wazawufasha ukawushira kuri wawe se. Umva, uwo mfite uramagije. Akwa gice abugufi muko. Eh, ushaka ko ngukira bugufi? Gica bugufi. Ciye bugufi. Kandi nyirango, umva nyirango, aha ni kwa data nakumenagura. Aha ni kwa data. Ugakatsinda kabanza ubwame. Wajyaga kuvuga ugamba nabo gutura. Nako mana nyo yambitse akagofero nk'akabakoro defense. Ibyo se birakureba. Munwa umeze nka rwarugore rwahoza, rwavugaga bugame. Niwe waje kumusimbura. Ubugambo se buhe hari umuntu kurusha umunwa? Hari umuntu kurusha umunwa nyirango? Ndi kukubaza ngo ubugambo wagiye kuvuga ninde wabugutumye. Sako numva ushyira amategeko. Umunwa wo ni ushaka kuzana metero dupima ufite umunwa munene. Ariko ndi kukubaza ngo ubugambo wavuze ninde wabugutumye? Narabuvuze kandi singutinya sinanakwiguraho. Ninde wari wagutumye? Nawe? Ndi kukwiguraho. Nyeshanye. Ese ubundi ibyo nibyo bikuzanye ngo nabwiye bahena ibyo kugisenye. Ese ubundi uragira ngo nari nakora? Nari navuga? Paravuga ibyo kwaje ibyo kwapura eh zanzira twahuriyemo ugiye mu bapfumu uzego narabyibagiwe uzego narabyibagiwe nabyo nzabivuga nako nabyibagiwe uguze ko arije wabushebeje genyine none we twahuriye kugira ute twahuyujeyo twahuyuje cyakindi kibyo bishye nk'igidatekereza ariko ntugenzwa nakamwe ntugenzwa nakamwe turamya hanga akomeze nyine ukiri kumwe suba fata nyaka ako nyina ibintu wihaye kandi nirango Ba, narabivuze ubunini bwawe urabona ikintu kimugwiriye. None se namukubitaga njye nyine. Nyirango. Ubindi bikebaye iki? Abaye iki? Nyine ni umuntu umugore wawe umugwiriye urabona ikintu angana. Njye nago twaturu kumwe ndamukozeho. Si weho. Umva mufite umushye munzu. Njye se ninde wababwira ko njye namushobora umuntu ungana gutya. Si mu bikoze. Si umugore wawe se. Tabese nyine. Ntabwo mukoze mwebwe. Atamwebwe se niko hariya kugengeze bite bazo mukobwa suwa mugore wawe se ubundi nyirango tsayaje ari kwiyenza yiyenjeje mugore wawe baramubwiriye ntago aramwe muri kurwana genda kandi nkawe niko byagenze none suwa mugore suwa mukobwa wawe bari bari kurwana bakuzana abagore batagira imico cecekaho imico se ne yamugushije hasi cecekaho ngaho vuba suwa nini bwe umva muzankururira suwa mugore ngaho ndebe ubusenda bigenza gute
papa mbivuga mbivuga nagavubona ko nyirango cyari kwishima uyu muntu burafite ikibazo Gashimwe n'iki wimugoye n'iki cyamusoma n'igisimba uri unyanya cyane ubwo mwaremaze ngo napfuye njye he njye shoyi mugore n'umunyamitwe ubwo ngo mwaremaze ngo murangire babwe babwire ndi kumwe namwe namwe nashubita tukaguheza kuri icyo kazi yawe njye nari yashize yawe komeje mu kwa njye napfuye so so kanze so so cyamu so kanje he so cyamu zuvuga aho njye Papa, banza ucyarumva ikibazo cyaho. Mama nawe. Ndekura ahubwo. Ntongere no kunyifurisha. Akururwa nemese. Nakubwira ho. Umva. Papa, uri mushaka. Ari, hanze, hanze vuba. Hanze vuba. Umva. Nirango. Hanze vuba. Nirango papa beti. Hanze. Nirango, ugenge, ugenge. Zakumenye. Ntunda abo bafite. Hanze. Sweetheart. Kumva twaza kugisenyi kwa isimya ngabiti. Ako koshira intumbeshye nago nakwanga. Byose. Nago nabishobora pe. Umve ko niyo naba nsinziriye. Nagerageza gakanguka kugira bikomeze bibi inzozi. Yego. Sinabitinyuka. Noneho inzozi zawe zigeze urarengeye gusengera birotera. Ibirumvikana. Ako shiri hagati nayo naragukumbuye. Nasi sweetheart. Wakirize kize. Ako sheri igiye koko tumaranye na guramenye ikintu nkunda Joyce Yes Rega sheri mukoga mwiza nawe nacyo nakwima niyo yabidari najya kuganda kwishaka Sure Asheri nawe ntugakabye ubuse ndamutse musabye ijuru warima Mana sisi data Nahitanye mbwira ko mukaza yanashaka ijuru kusikibazo nuko nta ujya mwijura tabanje gupfa kandi ntago nditayariye kukubura aka kanya ubwo nyine waba ushaka ko mpfukambura ako shiri yes burangiye nawe ubona tuzagumana shiri nukavuga ibyo bintu nawe nzajyayo cyangwa uzajyayo sha ubushize baranshimishije cyane cyarandenze sure thank you urakoze gushima shiri ugize mu rugo rero uyu munsi ugomba kundaza ijoro ryose ushaka ko ndara ijoro ryose nyine shiri ndabikora ndakurara nzashimira imana nzayisengeza nshimire byiza yangeneye nzayibyinira neza mu bukonsoze ubutumwa yamaye yankunze ntarayimenya naho nyimenye ndazi yandaze intwaro bibiliya hari kandagira umwanzi kazamume n'umutwe kandi umvure guhimbaza ndahimbaza amen ko wicaye hasi ndwata akazuba ako ka ndebano turebane tuvugane ko wakize niki gituma udataha ntabwo nataha ndi mu rugo rw'umwana wanjye ntese utegereje umuhungu wawe utegereje umwana wanjye noneho waje kuguma nzahaguma kugeza imyaka yanjye yose nzahafa imyaka itari nonese hano urahinga wagiye mu cyaro ukayihinga cyangwa ukayibagara ukayisarura kandi kukanura ntabwo nasiga uruhu rwanjye nange ndi mu kizungu waje gutura ahangaha ntabwo nzatangira nkosa we nzana amazi ni mwese ushaka amazi yo kunywa nzanye kuzanira nzanire
wasemba wankunguzwe uragatsindwa vera mu rugo mwana wanje iki nakugira.